Nk'iyo neza gukurikiranya cana yacu ya showbiz, aho tugenda tubagezaho amakuru atandukanye ari kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga, yaba ayo mu Rwanda, hanze ya Afurika ndetse n'i Burayi. Inkuru ngubu igezweho naho ivuga ko mu Rwanda agapfukamunwa bitakiri itegeko kukambara, binyuze ku tangazo ry'inama y'abaminisitiri yabaye uyu munsi ku itariki 16 Gicurasi 2022. Reka tubasomere mwumve itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yo kuwa 16 Gicurasi 2022. Ku wa gatanu tariki ya 16 Gicurasi, inama y'abaminisitiri yateraniye muri Village Urugwiro iyobowe na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Icya mbere yavugiye inama y'abaminisitiri yemeje ko imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye ku wa cyenda Mata, ubwo byari mu kwa kane. Icya kabiri cyavuga inama y'abaminisitiri yongeye gusuzuma no kuvugurura ingamba zafashwe zo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya covid, bishatse kuvuga ko nyine babanje nyine no kubanza kunonosora ingamba zafashwe. Ingamba zisanzweho zizakomeza gukurikizwa kandi zizongera kuvugururwa mu gihe cy'ukwezi kumwe hashingiwe ku isesengurwa ry'inzego z'ubuzima. Birumvikana ko inzego z'ubuzima aricyo kizavuga ibizakurikiraho bitewe n'uburyo covid izaba ihagaze mu baturage bacu b'u Rwanda. Dukomeze ku nkuru yacu mushaka cyane twumve icyo uvuga. Reka dukomeze tubavuge aho ngo abanyarwanda n'abaturarwanda barasabwa kwikingiza byuzuye kugira ngo bemererwe kujya ahantu hahuriye abantu benshi, harimo no kwemererwa kugenda mu modoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange. Kwikingiza byuzuye bisobanura guhabwa inkingo ebyiri ndetse n'ubwo gushimangira ku bujuje ibisabwa nyuma y'amezi atatu umuntu ahawe urukingo rwa kabiri. Ubwo ni a kimwe mu ngamba zafashwe. Abagenzi bose binjira mu gihugu bakoresheje ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishije covid 19 cya rapid test, nyine cya kindi gikorwa mbere y'amasaha 72 cy'igihe cy'amasaha mbere y'uko bahaguruka. Abagenzi bongera gupimwa bakigera ku kibuga cy'indege biyishyuye. Birumvikana abazajya baza mu Rwanda n'abazajya bajya ku kibuga cy'indege bazajya bishyuye. Icya kabiri b abagenzi bose bava mu gihugu bakoresheje ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali bagomba kuba bafite icyemezo cyo kwipimishije covid 19 rapid test cyangwa PCR test hashingiwe ku bisabwa n'igihugu bagiyemo. Birumvikana nyine niba bajya mu gihugu gikaza ibintu bazajya babikora nyine mu gihe cy'amasaha 72 mbere y'uko bahaguruka. Abanyarwanda bose bava mu gihugu bagomba kuba barakingiwe covid 19. Kadukomeze kuri itegeko rya gatatu ryasimbuye kubona ibintu ryo mushaka kumva cyane, rivuga ko ntibikiri itegeko kwambara agapfukamunwa. Icyakora abantu barashishikarizwa kwambara agapfukamunwa igihe bari ahantu hafunganye kandi hahuriye abantu benshi. Abaturage barakangurirwa kandi gukomeza kwipimisha kenshi no kubahiriza ingamba za covid 19. Birumvikana ko agapfukamunwa kandi byari bavuga ngo ni itegeko, ubu ngubu si bikiri itegeko kabisa. Ariko nyine umuntu azajya abikora nyine mu rwego rwo kwirinda, mu gihe wenda agiye nk'ahantu hihishe nko mu isoko, muri sitade ngo azajya akambara mu rwego rwo kwirinda, ariko nyine ntibikiri itegeko. Niba nagita ko kavuze ntabwo sinaba mbeshye. Irya gatatu inama y'abaminisitiri yemeje ko imbanzirizamushinga y'ingengo y'imari ya leta hamwe n'ingamba zigiye zikiri. Bumvikana bavugiyemo ibintu byinshi ariko icyo twari dukeneye cyane kumva ni cyo agapfukamunwa ntibigire itegeko kukambara. Abantu muzajya mugenda mutakambaye ko mubishaka rwose mwitegeye ibyo ahari hose. Nagusaba utarakanda subscribe ukurikirana ibiganiro byacu wayikanda kugenda kwikira ibintu bitandukanye. Aya matangazo tuyavanye ku rubuga rw'inama y'abaminisitiri basohoreyeho. Murakoze.